izo njiji abo bagira nabi abo b'amacakubiri bazabatware babatunge. Bahagarara rero ukavuga ko ugiye kurwanya u Rwanda, ugiye kugirira nabi abanyarwanda, kubitwa tutangire kuboroga ngo bazabanza bavaneho Kagame. Nta gushidikanya akirangiza kuvuga amagambo yuje guca agasuzuguro, isi yose yiganjemo ihanyanswa byarahariye gukandagira ndetse no guhonyora abanyafurika byarikanze. Muri iyi video y'iminota mikeya irarangira wamaze kumenya ndetse no kumva amagambo yuje ubukana, imbwirwaruhame zidasanzwe za perezida w'u Rwanda Paul Kagame zakoze mu bwonko abanzi ndetse n'abafite imigambi myinshi igihugu cy'u Rwanda. Sibyo gusa, Afrika yose yarikanze. Nawe tekereza ijambo ryahawe perezida Donald Trump rigahabura Putin. Aya ni amagambo yahise yubaka igitinyiro ku gihugu cy'u Rwanda, by'umwihariko intore zirusha intambwe perezida w'u Rwanda Paul Kagame. Mwahaye ikaze muri iyi video aho tugiye kurebera hamwe imbwirwaruhame zidasanzwe za perezida w'u Rwanda Paul Kagame zahabuye Afrika yose n'isi yose muri rusange. Nje Ndirambo na Jacques, iyo ni Sura TV 1, umurongo mugari byegeranyo mugezwaho. Nyaboneka niba aribwo bwa mbere wari wisanze kuri uyu muyoboro, urasabwa kuwakanda subscribe. Ibyacu nibitinda tuyikora gisirikare. Ikaze. Izo njiji abo bagira nabi abo b'amacakubiri bazabatware babatunge abari bo babayobora. Ntabwo politiki ya FPR, ntabwo politiki y'u Rwanda ariyo kuza gutobanga agaciro k'u Rwanda n'abanyarwanda. Ibyo tubyemera, tubikora ku neza, ndetse waba ushaka n'inabi nayo tukabigukemuriraho. Usibye ko ari mwe mbibwira nzi mu byumva, bo ubundi sinari nkwiriye kubibabwira. Bo icyo ntegereje ni ukubishyira mu ngiro bakabibona ko rwa Rwanda bari baragize uruyoborwa n'injiji, uruyoborwa n'amacakubiri, bakaba ari rwo bashyira imbere bakavuga ko ari igitangaza. Ku Rwanda rw'ubu ni u Rwanda rushya, ni u Rwanda rutavogerwa. Guhitamo neza ni demokarasi, guhitamo FPR imungana mutya ni demokarasi. Kwanga agasuzuguro, kwanga ibibi byose abantu bamwe batuzanamo ni demokarasi. Kwiha agaciro nk'abanyarwanda ni demokarasi. Gukunda amajyambere ni demokarasi. Gukunda umutekano n'amahoro ni demokarasi. Kubwira abadusuzugura tukabareba mu maso tukababwira ngo ntabwo tubyemeye ni demokarasi. Kandi tuzababwira amanywa, tuzababwira nijoro, tuzababwira igihe cyose. Tugakomeza inzira turimo, tukanga amafuti, tukanga ruswa, tukanga akarengane, tukanga ako gasuzuguro ka bamwe batuzanamo. ubwo n'Ububiligi mvuga kandi aza kubwihanangiriza. Ndabisubiza. Ububiligi bwishe u Rwanda bukica abanyarwanda amateka aya yose arenze imyaka 30 gusa. Twarabihanangirije kuva kera, turaza kubihanangiriza n'ubu ngubu. Ntabwo waza ngo ntegeke uko ngomba kubaho, kwangira. Ntabwo ndi umutungo wawe, ntabwo ndi itungo ryawe. Babandi rero babahanze aha bababeshya, bababwira ngo nushatse gutaha bakamubuza ngo buretse ngo ntutahe, ngo ibintu biri hafi gutungana. ngo bazabanza bavaneho Kagame. Ryari se? Ryari?
byanyuze mu yihe nzira se? Iya demokarasi se? Iyi ntambara se? Iyi barabashuka. Kubera ko abo babivuga ntabwo bazi u Rwanda, ntabwo bazi n'Abanyarwanda. njya numva gusa mu baturanyi hari abaribwaribwa ngo bashaka gutera u Rwanda, ntiwampa ngo babigire vuba. Nkwerekeye ko rwose ndaribwaribwa, ugahagarara he ukavuga ko ugiye kurwanya u Rwanda, ugiye kugirira nabi Abanyarwanda, ni ukubitwa ntutangire kuboroga. Inshuti, abantu bagira inshuti, nagira inshuti, ariko izo nshuti ntabwo zinjira mu kazi. Ni ubucuti, nzagutumira iwanjye dusangire dusabane tunywe inzoga, ariko nibigera ku kazi full stop. ntabwo ushobora kurenga aho ngaho. Ni iby'akazi, ni iby'akazi. By'ubucuti waza tukarara inkera tukaririmba ariko ni bucya tugiye ku kazi byarangiriyeho, period, absolute. Iyo ibyo bigiye gukomeza bikajya mu kazi, ejo bikajyamo, ejo bundi bikakomeza bikongera, uba wapfuye, n'akazi kaba kapfuye, akazi karapfa. Ariko iyo umuntu ashaka kukwica ubigenza ute? Muri za nyigisho, ariko nta kibazo ufitanye nazo. Mwiyo ukubise ku musaya umwe harya ngo urahindura ukagira utya. Ibyo ntabyo ndimo. Nunkubita ku musaya umwe, nugira amahirwe urasigara uri muzima rwose. Ibyo jye niyo dini yanjye. Dini yanjye yo kubisa aha, ndakubita n'ahandi hariho hose hashobora kuba.